Umukinnyi mushya wa Bugesera FC niki cyatumye uhitamo kuza muri iyi kipe? Murakoze. Byo numvikanye na Bugesera byo ni byinshi cyane. Ku bijyanye byo n'amasezerano cyangwa amafaranga ibyo abari ibanga ry'umukinnyi na ekipe. Ibyo twumvikanye bambwiye ko afite ikipe nziza yamfasha kuzamura urwego rwanjye. Nanjye ndebye koko nsanga nibyo. Mu kubasinyira umwaka umwe kugira ngo ndebe ko naranza kariyeri yanjye. Mu myaka ibiri ishize wari wasinye ikipe ya Rayon Sports ariko ntibyakunda kuyikinira kubera ko wabuze ibyangombwa byo gukinira. Ese ntacyo byakwangijeho? Ingaruka zo ntago zabura ziba zihari. Ariko buri umugabo iyo yaguye akabasha guhaguruka. Ubuzima burakomeza. Ubuzima bwarakomeje kandi nizera neza ko iterambere rirahari. Terambere rirahari muzabibona. Na makipe menshi yavugwaga ushobora kujya gukinira yewe harimo na APR bivuga ko yari yaguhaye isezerano kwizaguhitamo ikagukura muri Marine byagenze gute kugira ngo ntibikunde? Ibyo ntago ari byo. Ibyo ntago byari byo ibyo ni ibihuha. Hirwa Jean de Dieu none harashaka kugera ku zihe ntego afite izihe ntego muri uyu mwaka mushya w'imikino ugiye kuza? Ntego mfite ni ugukora cyane ajya mu ikipe y'igihugu afashe igihugu cyanjye. Abana sohoka no hanze y'igihugu anjye nkagira kariyeri ndende. Umwaka umwe ni pressure kuri njye. Ni pressure kuri njye yo gukora cyane kugira ngo uwo mwaka utazamfira ubusa. Gukora cyane kugira ngo umwaka utaha nzabone ibintu byinshi cyane. Mucyo Didier mu myaka ibiri ishize wari uri hano navuga kugarutse mu rugo ariko se nanone kubera iki nubwo ari mu rugo? Ahangaha niho nagira ibihe byiza kandi Bugesera nayo iyi kipe imaze igihe kinini mu cyiciro cya mbere kandi yatanze abakinnyi benshi so nifuje kugaruka hano. Wari umaze imyaka iri muri Rayon Sports ndetse hari amakuru y'uko hari ibiganiro byo kuba wayekomeza kuyikinira. Niki kitagenze neza ku buryo utakomeje kuyikinira? Njyewe nkeneye umwanya wo gukina kuko ndacyafite imyaka yo gukina. So sezo yanjye ya kabiri ntabwo yari yagenze neza so nari nkeneye kongera kurwana no kuzamura urundi rwego. Rero niyo mpamvu nahisemo kugaruka hano muri Bugesera. Imyaka ibiri yawe muri Rayon Sports uyivuga gute muri make? Imyaka ibiri yanjye muri Rayon Sports ni imyaka nagiremo ibihe byiza, sibyo ko umwaka wa kabiri bitagenze neza ku ekipe kuri igikombe ariko byari sawa. Mu makipe byavugwaga ko nagushaka harimo ikipe ya Police, habuze iki nanone kugira ngo nayo uyerekezemo? Ibyanjye na Police urumva nari mfite ikibazo cyo kujya hariya Dubai muri test, so ngaruka rero igihe cyaratinze. Impamvu ibiganiro byanjye na Police byahise bijya hasi. Munazi yaho ngaho noneho i Dubai aho wari wagiye habuze iki kugira ngo uhakine? Muri Aziya numvishije bamwe bavuga ibintu bitandukanye ati nagiyeyo birananira, ariko muri Aziya nagiyeyo ndakora mu kibuga nta kibazo, ariko CV ikipe y'igihugu nayo nari mfite. Wari umaze imyaka iri mu ikipe nkuru navuga ko yari kugufasha kujya mu ikipe y'igihugu kandi n'ubundi urabikeneye muri Bugesera bizakunda? No gukora ibintu byose no gukora kandi nago kuba ukina mu makipe makuru ariho waremewe guhamagarwa mu ikipe y'igihugu. Hari na benshi bahamagawe bari mu yindi makipe za Gorilla na Bugesera hano, so icy'ingenzi ni uguhatana nkakora nta kindi. Ni ibihe byiza wibuka muri Rayon Sports? Ni ibihe muri Rayon Sports twatwaye igikombe cy'Amahoro na match zirindwi zibanza twakinye tutaratsinda muri shampiyona. Ibihe bibi byo ni ibihe? Byangoye. Mu mwaka wa kabiri twabuze igikombe tuvamo hano dukuyemo na Bugesera. Murakoze cyane.